So nk'ibisanzwe abantu mudukurikiye bwa mbere twahaye ikaze uyu munsi tugiye kuvuga kuri AI cyangwa se artificial intelligence ariko tugiye kwivuga muri ubu buryo ngiye kubabwira ukuntu nakoreye ibihumbi 50 mu minota 5 nshobora kuvuga ngo nshobora kwivuga gutyo abantu bakumva ko n'urwenya ariko it's a true story ngiye kubabwira uko byagenze ndaberekana proof yuko nabikoze so nari mvuye ku kazi nimugoroba nko mu masaha 12 gutyo mfata telefone njya kuri Instagram andi gusoma amakuru bisanzwe nyine nano mpita mbona post y'umutipe witwa ndisanze uba muri Amerika yagiye postinzeho video kuri Instagram ye yari real noneho aravuga ngo umuntu uzashyiraho comment izahiga izindi azamuha 50,000 okay ndabireba okay ndavuga aya mafaranga ngomba kuyatsindira so ndabwira amafaranga byanze bikunze nayanjye nakoze iki narabanje nitegereza neza video uko imeze ndeba ukuntu yambaye yari yambaye shades ndeba ukuntu yayicaye munsi y'igiti ari gusa nk'usekamo gake you know noneho ndavuga ni okay hari abantu baba bari creative ku buryo umuntu ashobora kwandika ikintu ukagira ngo ni abantu batanu cyangwa abantu icumi bacyanditse ndavuga ni nta kibazo ndavuga ariko muri iyi minsi ndavuga ariko uko byagenda kose abantu baba creative kurusha ChatGPT ibakeye kubera ko ChatGPT ibifite amakuru y'isi yose okay ese nshani machine ndangije mpita ngendanye ha scenario sinari nzi mu by'ukuri ikintu azagenderaho aselectinga nyine avuga ngo umuntu watsinze ni uyu nguyu ariko naratekereje ndavuga ngo byagenda kose comment igomba kuba nyine igomba kuba iryoshye igomba kuba umuntu ari buyisome akumva yuko hari ukuntu iri kumukoraho you know icya kabiri ndatekereza ndavuga ni ibyo ari byose igomba kuba ari comment ifite mu tuntu tw'utu details tugendanye n'ukuntu iyo video yari imeze so nahise ncana imashini mita nyibaza ikibazo ndayibwira internet ngire comment eshanu nshobora gukoresha nyine nkashyira kuri iyo post so ihita impereza comment eshanu nkuko muri kubireba kuri screenshot iyi screenshot nayifashe ako kanya nkimara kuyibaza ngo nyine impe izo comment nahise nyifata ako kanya ndavuga ni aya mafaranga ni inyarya iyi nuza iyi story nzayisharinga niko ngiye nahise mbitekereza noneho comment mubona iselectinze niyo nateruye ndagenda nyishyira kuri post nkuko muri kubireba hano kuri iyi screenshot iyi post ye iya comment niyo nashyizeho hashize nk'iminsi aranyandikira ku Instagram arambwira ati comment yawe niyo yatsinze niyo yabaye ya mbere 50k nizawe I was like what so no ndavuga ni ibyara nanunguye cyane biranansetsa kuko nyine nibutse ukuntu nabikoze uburyo nabikozemo numva birantunguye cyane ndavuga ni okay ibyo ari byose hari ubundi buryo cyangwa se hari uburyo ki umuntu ashobora gukoresha ChatGPT akageza umusaruro niba nshobora gukorera amafaranga just kubera comment nashyize kuri post y'umuntu byagenda gute ndamutse mfasha umwanya nkiga ChatGPT ukuntu ikora neza nkayimetiriza neza noneho arambwiye ati impamvu comment yawe ari yatsinze niyo comment yagize like nyinshi niyo comment yagize izindi abandi bantu bayi reply inzeho benshi ngiye no gucekinga kuko nsanga niko bimeze you know so noneho ndibaza nti cyangwa se namwe mbabaza niba umuntu ashine gukora amafaranga muri ubwo buryo mu buryo bworoshye cyane nk'ubwo ngubwo byagenda bite wa mugani turamutse dufashe initiative tukavuga tuti ngiye ngiye kwiga ChatGPT ni guko nikora AAZ naoze ndikureba ejo bundi ndikureba muri Europe no muri USA umuntu ugasanga ngo ngiye ngo ndi ChatGPT coach ugasanga umuntu yigisha abandi bantu uko bakoresha ChatGPT ukamwishyura ku isaha akaza akakwigisha cyangwa usanga umuntu afite YouTube channel yigisha nyine ukoresha ChatGPT usanga izo content azikora kubera akoresha ChatGPT we akagenda akayibaza script yamara kuma script agafata za script akagenda agakoresha izindi AI tools akazihinduramo amajwi yarangiza agashaka n'utuntu tw'udu shots tw'utu video akabimixinga agakoramo video akaba yayaploading so icyo navuga rero kuri AI uyu munsi nuko ntago dukwiye gufata technology yaje ngo twumve ko ni ibintu by'abanyaburayi ibintu by'abanyamerika you know natwe twashobora kuyikoresha
tukabyaza umusaruro mu buryo mwicyangwa ntago wenda wo uzagenda ngo programme application imeze nka ChatGPT ariko se ChatGPT nimba ihari nimba yaje why not tudafata initiative ngo tuvuge ngo natwe reka tubyaze nyine umusaruro turi ku ndukabyaza mu mafaranga we need money so abantu mutara kuri subscribe mukore subscribe mukande ko kazagira kugira ngo mujye mbona notification igihe dushyizeho video nk'ingi mukore like niba ufite igitekerezo andika muri comment utubwire muri comment noneho nimba ufite inshuti yawe sharinga nawe ajya abasha kubona video nk'izi ngizi so na utaha see you next time.